Jamani mbagure wa muti yo gikuri cyose. Ibari na ukuntikira umunzi z'amazi. Bamara tutse na gundini nyizo mikora mbishaka. Nani te wazo za kanje ndi munsi gitanda. Yanze ko nisoke. Nani ngara mu bitare. Ewe bije wa mere bije wa mere mu bitare. Subuze munzi munzi wazo cyo kugeba. Ngiye kugukomagura. Umva ngiye gukubita muvunagure. Wakigika uhundi. Rupiti nimuko zwa wezanda. Cha chigo chima, cha waji chuchu wu. Cha chile. Haso nega. Amari wogu rabi iso uchi uchi. Rupiti, mrapiti. Mrapiti. Ewako cha jito narai. Rupiti nimuko zwa wezanda. Cha chigo chima, cha waji chuchu wu. Cha chile. Haso nega. Amari wogu rabi iso uchi uchi. Rupiti, mrapiti. Mrapiti. Ewako cha jito narai. Chungu buchi. Wow. Wooo! Siku mtunguri tochi nengire, muna piti. Muna piti, tunguru kumgiri. Aha, nde kubuzu. Aha, nubuzu oo. Daje nze gute. Tarongiri. Tarongiri. Uwa mureki, mureki. Gira, gira. Nimo muna piti koko mjukuri. Mkwazi. Kwa wajia uga kubita. Ni uzi kwa zitati kubitu kwa. Aha, maani. Njero akwazi. Bunze era mugore we yamufashe ari mumbwira ngo turyamane natanze nyine kuko yamaze igihe abinkoresha nka byanga ageze nyine abinkoresha kubw'impanuka bimba none boss yiriwe mu bitaramo rubusa ngo nibi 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 kandi ngenzi ko nuko nyine nabo nje ndingira urwaye mu kubwira mama ngo yenda dukore kimwe kindi kimwe ahubwo boss Zinye bazi kina maya mko sewa antini na mubi sena abdini ya nozi Musa wano na njena mbunu Kwa zinye Njena nani kuyiri na yuwa minje ntuma ya mkuja kumuleka Ukuyiri ukumu hotele Mabuja jira ayamu hotele na usalipta umu hotele Na ondevi minu njema na nabdi ubaruku Kwa katana uri mu mafuti gira huko itumana kugira huko mwica amakosa ara yawe niwigeze umenya ikibazo kiri niba ko ikibazo kiri ku mugore wawe urura muri iki koko muri iki yereka kabanza kakubwiza ukuri uzi ko ushobora kuhinja bakagufunga no guhomba kandi uri inshuti yanjye Zanda, jiru rebe ahani kibazo kiri. Kuko bitari byo. Nundi wazana uwo ari we. Bishobora kumugendekera. Nawamenye. Ushobora gusanga ari we ufite ikibazo. Uyu mukozi wawe mureke. Muvaneho icyaha. Bwabo kugenda. Genda nyine. Haguruka. Angana.
nawe ubwawe ari wowe wumvishije ibintu wumvishe wowe tukuza wenda nshobora kuba narababaye cyane pe wenda nkaba nahubutse kubera umujinya nkamukubita wenda nabanje kumva ku bintu byatangiye ariko ngiye ibyo niyumviye ari nawe ubwawe tunabyihorere tubyihorere nyine ahubwo ngiri baje uje kundebera ari nje kugusuhuza nk'umuvandimwe wanjye nubwo nyine mpageze mu nzu hari ndi uzabaye ndende Ese rwego kuba watinze kubyuka? Se babuje ubundi nisangahe aga nangiye no kubyuka nuko nangiye kubyuka nuko umbaga gatutse gasara karwaye byuka tunganye utuntu mu nzu tugira utubukora dore nange ngiye ku isoko bye Reba amezi tumara twaje amezi atandatu na nikeka ko na natwite nizere ko noneho n'umunsi w'inkorere leta n'umwite sibyo nanjye shaka irambuza byatari kuba kuba gufite koko nitwa dufite naka ariko shaka noneho uyu munsi mbaraga ndazifite ahubwo tugiye kubyara ese ubu ngubu turabyara bangahe wowe tukaza kumbira yuko nimba ikana mu buri wange Babiri, reka tubyare batandatu mwe. Yawe, atuma tuno nona, atuma twa dukarishe. Babiri. Mwe batatu wenda. Yenga nzagende mbye na mawe kwete se. Azajya kubona nakuzu kura ya batatu kuzu kuri maka nje nawe. Nawe kaza barake, sibyo se? Nacyose. Eh. Ndagukundira. Kaje tagukunda. Thank you.
Sheri, kwa nabo tishimye nibiki? Sheri rwose umajije kundambira, umaje kundambira. Usikira turi kumwe mu buriri, mbumva bakisohokira pe. Kuko nta kintu mariye, nta kintu mariye. Njyewe ko naje kubaka, naje kurya. Nimba ujya no mu bandi bagore, akaba ariho ubibasha uzabimbire. Rwose bivuga gukora iki? Ntabwo nko kubimbanga mengerwe. Ntabwo nje mbyumva n'ukuri. Ubuse ngo bose ubuse ubuse adufashe koko. Mabuje rwose ibi bintu nje simbishaka. Nje no guhamagara bose nje kuvuga cyane bose abyumve rwose. Ibi ntabwo bishoboka. Ndambiye n'umuntu za data buje. Nje ngo mbiri munsa muzita gute. Kandi njyewe nahamagara bose uzi ko ariwe kimara cya mbere mbonye kuri iyi si uri kimara nkugura urahamagara bose mu biki Sha, reka nguterere agatebe tuganire uje mukeneye n'ukuri keti. Keti, reka nzana kandi gatebe sha uje mukeneye. Kanzana gatebe nze mvubwire iby'iwanyu. Sha, tebuka rwose faya tuganire. Aye mfite ibyo ngomba kukubwira. Meze gute mama raho shangi iminsi ameze neza ariko iminsi ishize n'icumwe gishize yararwaye ujyana kwa muganga ariko bameze neza pe umeze ute se wowe daho meze neza usibye nyine kakabazo k'umugabo kabayeho ariko nyine ndaho mu bundi buryo busanzwe ndaho uziko noneho byarancanze uziko asigaye akora k'inkoko inkoko bukoko urimo uraganira nawe Sha, uwo sinabana nawe. Njye naba nagiye kera. Ese sisita ubundi utegereje iki? None se, karubebe sinabonye gashutse. Wazakarebye ukagira icyo wimari. Mwana wa mama rwose umva. Ndagerageza rubebe nawe ni hafi ya naho. Ni rubebe nk'izina rye nyine. Ndagerageza ariko byaranze. Sha, mwihorere. Ndaje ngume hano iminsi itatu. Cyo nzi cyo ndahava hari icyo yabikoze. Turagatesha umutwe. Aha bwa guteye inda Sketsi, reka nyine tureke kuguma hanze katwigire n'umuntu Terini. Salama bebe. Eh amakuru se ma. Sanari bibi. Ndabona nani kibaye nayo. Sanari bibi kabisa. Mani bwo tu twishariye mani. Koma. Bogutes. Sha fresh kabisa. Narakubuze ngira ikintu mubwira kabisa. Ubwo reba ngiye muri rugo pe. Amaze igihe. Subize se ko mamaze igihe. Mabuja wa mbere yaragiye ntahe kubwiye sibyo. Ako wa kabiri do angeza amani a
ariko baranje ako wajyureka kubinanga ubundi kwera iki uzi kugiye kuzabara bebe nk'izina ryawe eh wajyumera nk'abanyamugi kaba umuntu usobanutse ubwo nago uzi icyo gukora koko nago uzi wowe ibintu umora nabyo muri uru rugo nawe wabigu icyo nzi cyo wahita utorongera ubu se ko nahembwe 15,000 ubu nkaba ngeze ku 40,000 ubuse wazumbwira iki si amafaranga se twaje guhiga ubundi wowe boss urambwira tata uzi urashyirwe aho bajya babaganye harya ngo kubita ngo nkubise ngo rushyinge ngo rurumira urumva boss agukubita urushyi ukumva isi yose ikwiyubitse hejuru njye nizo ntinya ariko rube uri igicucu pe sinkubeshye abakozi bose bari muri uyu mujyi twese dukora muri uyu mujyi ntese dutunzwe n'iki ahubwo reka nkubwire mu minsi iri imbere uzabona iriya modoka na ruriya rupangu byose ni njyewe byegukanye wowe uraho ugaramye wasomye akamana izi n'ikindi ibintu mbwiye ubifitemo kabisa uburambe n'undi ni ukuri imana nanjye rega naje nshaka kuba bose ese njye n'injye wishimiye kuba rubebe ahubwo buri turaje urabona akamana reka nkubwire ahubwo we gira vuba vuba ntabwo uri gutinda gira vuba utwara inoti n'umugore wigendere vuba amandazi imikino irimo urayizi no money no life reka nkubwire kandi nshumukire n'undi nigendere mu kazi nuko nagera mu cyi hano umuvugishe ni nkaho yose nari nanagukumbuye nari bimana Rubebe! Rubebe! Yego mabuja! Ngwino nkubwire! Nakwitabye mabuja. Icare hano nkubwire. Ese gusomana urabize Rube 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 Ka Vayo ha Tumeze bite Sawa ntayo Washize amakara ku mbabura se Nabikoze ne nabikoze nta kibazo Sawa tubanze tuganire twicare hariya ubundi rube abagabo babiri mu rugo rumwe nyoko buja amara amezi 6 imyaka igashira mutari mwamutenda ubusumaze iki nkawe niba sobuja byaramunaniye uhuri gukora iki none se ubundi amezi 6 ngo arashira n'imyaka 10 ahubwo none se ubundi njyewe nshinzwe kumutera inda niba umugabo we byaramunaniye ariko ubundi njyewe rube njyewe baba bamaze ubundi ibintu by'inda baba babimbaza ibyo by'inda nabyo nzi rwose njyewe mujye mumbabaye ubwo asubaye iki ko twaganiraga ndimo ndakubwira gusakuza tukagira ndagukubise ubu ntabwo wakijajara ukaba umuntu w'umugabo ukagira icyo ukora basi rube reka tuganire si byo mbabariye murumuna wanjye urebe uko ubigenza umutere inda njyewe basi nzaguha n'amafaranga ariko murumuna wanjye abyare si byo mpereza si none ahubwo njyewe mpite nyimutera none mpite mbirangiza ndaguha 50,000 uyu munterera nyuma murumuna wanjye abona umwana wawe urabe ukuntu angana utabyara buriya muramutse mubikoze ku buryo bose atazaba kuko basi ndabatinya inshize nariyerorero ntabwo zigira ingano mbabaye rwose nyiri mu bipangu ku buryo bose atazaba nawe gutera inda pakuba gusa bose atazarabukwa nayisubire mu kazi kawe njye nawe turaza kubiganiraho turebe icyo tugukorera rube tumuha 50,000 yacu aje ndagutera sorakara urayimutera ubundi ugendera ubusa cya mbere si umwana dushaka aho amafaranga yo ntayo uzabona
wese zamura woze hano ubundi wabaye uti niki kintu tazi wabaye uterube zamuka woze itako ko umiwe mama rwose ngange ntago nyamenyeye akazi wasabye ugomba kugakora ndakubwiye kanyimyoza umiwe sikagira ngo akana kibyo ka 12 disi watunguye nse mabuja ako ubone ukuntu ibi bintu ariko bigaragara nako ubu se nkubwiye ngo tugende mu cyumba ryabisha nago wanjyamisha ibenda ugenda gene ko ari ndi mirimo n'ukura koze ubu suranyegeje nkuragaragaye mbi imbere gende ugishaka ibindi ukora Ugira ngo se hari n'ibirenze ndetse nyine ko ntabwo biba byoroshye hano mu rugo usanga akanago buretse buretse ndetse birandaza kukubwira ariko birakaze rube nshya muri karitsiye nyine ngo abana baragutashya rube umushyitsi yaje rya muraho se rube umushyitsi aradusura ntumwakire ukamuheza mu magambo ntunambwire ubwo nyine yarakiza ubwo yarakigera hano yarakihagera si ko wari umaze umwanya munini ntakubona wari wagiye narindi kuganira nawe ariko ubu umwanya wose wamaze utarakira umuntu uri rubebe nk'izina ryawe koko haguruka mu mafaranga wagiye guhaha ayandi wagiye guhaha ukagarura genda umuzanire mu cyo kunywa kandi cunguza uburyo umwete ese umushyitsi mwari mumeze mute twari turi aho natwe turi aho nyine by'iki gihe mwana yanjye rubebe yabaye ati ibintu byose aba yabijagarize ndeba ibintu byose biri aho ntaba natekereza ko n'abashyitsi bari buze kandi yanakwisiga dore n'umweru uranyishe Mabuja Mumugongo urabasha kuyisiga Ego ndahagera Ndahagera Ngo urahagera Ndahisiga nta kibazo Ariko se ubundi bite byawe Nta kibazo ariko Kikiye kibazo se urashaka iki ku rugi rwanjye Genda ndisiga
urashaka aho rubebe yahereye muramubwira kanga aka kanya rambo ndi muri iki cyumba njyenyine nta wundi muntu uhari rubebe ngwino ujye kuncagigira ko winjira nk'utabishaka nakwitabye nkuhamagaye inshuro zingahe ngwino ujye kuncagingira telefoni kandi ucaginga muri sana kuza ufata telefoni ngwino telefoni bya telefoni waba ubireba nyuma ngwino uryamye aha undi wabaye uti inshuro zose umuntu aba yaguhamagaye nakubwiye ko ntishaka kuguhurira masaje uri ready yo kuyikora masaje si masaje wididimanga umva nkubwire noneho nkubwize ukuri rube uyu munsi ni njye nawe igihe wahereye wigira umwana nkaho uri ribu mbimenye njye nawe urambona ahubwo nkundiye kuramo uyu mwenda wawe ntabwo rwose njye mbishaka rwose umva ndakwirukana urakuramo ntukuramo urakuramo cyangwa urakuramo urahitamo kunkorera ibyo nkeneye cyangwa kwirukana basi reka mbanze njye gucaginga nta gucaginga umva nari nabuze aho nguhera kuramo cyangwa uhitemo kugenda basi mabuja rwose wambare njyewe ntabwo ibi bintu rwose urakuramo ntabwo ukuramo aho wabereye wagize uwahatari kuramo cyangwa usohoke ufate imyenda yawe ugende urahigima rube ndakubwiye ngo ari njye nawe ninde mabuja wawe hanyuma ninde ufite kumvira undi urankorera ibyo nshaka nzakongeza n'umushahara ndakongeza umushahara ngaho kuramo ndakongeza umushahara kuri 15 naguhembaga ndaguha amafaranga 500 2020 nkurebe ikabutura se kugira ngo nkwereke basi reka twumvikane twumvikane iki njye nawe ninde utegeka undi si mabuja aka kazi rwose buri ndakongeza umushahara noneho n'ikiyongeyeho numara kunkorera ibyo nshaka njyewe ndagusohokana si mabuja rwose ubwo ngubwo mbese uhisemo kugenda akazi ndakwirukana nsize hariya inkoni igiye gushirira gushirira ninjye uba wabihashye ni wowe basi nyihanganeho nkwihangane ariko abakozi b'iminsi mwabaye muti none se si uri mabuja ndi no ehe ugomba kuramo rero ngaho mba rero rurebe ikintu wanjye tuganire mba nkwibwiriye nkurera ibyo nkeneye nanjye ibyo ushaka byose ndabikora ntareka mbanze njye kugira ngo nidashire ngaho mba nkubwire rero n'ubundi urabona bosi nawe uhari ni njye nawe tubana muri ino nzu ubu tutagomba gukemura ikibazo mfite ganda ni wowe kuva ryari urira tugende ese wabaye tugende tuzamuke twigendere byose ntabigene nigendere kigali igikondo twimarukire twigendere rube haguruka ugende ucaginge iyo telefone iminota ni ingahe ibiri nkuhaye kuba wageze hano wankoreye ibyo nshaka siko bimeze kandi uze wibwirije sinongeye kukwinginga ukuntu nkwinginga ukagira ngo wowe uranegeka ihute se nyine ko cyabaye kimeze nk'aho ari icyana cy'ibyatsi ariko mwana rube igicucu narinzi ko gifatiranye none ngo mpamvu yanyanyanyayeshe uko kimeze kariya kagogi k'akana gaze wagira ngo ni kuzuye ndarwana nako kukambura imyenda ariko kareke ndahangana nako karabikora se niko azabikora atabikoze ndamwirukana nta mpamvu yo kugira ngo umugabo wajya agende n'igicucu rubebe nsigaranye nacyo cyangwa kugira icyo kikore ariko ibi bikoze by'iki gihe ariko nanjye sinzarambirwa mpaka hari icyo akoreye Thank you.
urazira kugira pe uruko noneho irangendekera gute nakoze henshi nakoze na byinshi ariko ntabwo nzi ukuntu aho ngaho ubundi buhivane umaze muri ino salo amasaha abiri ufitemo akazi ibyo ngo ntabyogeje ntiwakora bye wabaye nyirurugo wabaye nyirurugo mbimenye ibyo byose nirirwa nyibwira cyane kubikora cyajunjamye kiri mu ntebe zanjye niguriye umugabo wanjye yaguze ndakibwira ibintu ntikibikore nta n'isoni akazi kawe kakuzanira akayobewe akitwa akazi kose hano akitwa akazi waje gukora akazi kose Primul azi unde îngeoi? Tugende tuzamuke twigendera. Yes, nabugende nigendere. Kigali Kigali igikorano twimarukire twigendere. Ta bishaka
Muja irindiriza icyo azakora. Urabikora nabi uramasa. Gira vuba se nyine. Urimo uransira Imana kubwiye ko nshima cyangwa kubwiye kumasa. Kumasa gushima biratandukanye. Ariko Mana Rube, komaza agasuzuguro kawe. Kandi n'ubushize cyagiye mu cyumba, narakubwiye ngo genda ucaginge. Uranjijisha ntiwagaho. Ndavuze ngo mpure masaje se gira ngo. Masana hano hejuru hose. Ndakubwiye ngo nkube se ngende imodoka wajyanye mu kinama. Nkorera masaje gira vuba. Wankoreye masaje mbi. Kanda neza na hano hose n'aha hose ukagira. Mbabare uhaguruke imbere aho bigeze. Haguruka ugende kumasa byakunaniye ariko nawe ndakwereka. Urambona maguruke imbere ndavuga. Kora maguruke imbere ugende. Maguruke imbere nyine ugende. Maguruke imbere ugende. Funguzo ziri hano hasi. Sundi wagiye wihuta. Ako ntabwo uzi kunama wowe. Ubu ni mpaka wunamye utabishaka ntabwo wakunama na hano ukaharinda. Ntabwo uzi kunama. Simabuja ko. Ubu singuhaye imfunguzo. Imfunguzo se nizo nari nkubwiye. Wari kuzimereza wunamye cyane kandi. Mbese imfunguzo ni ziriya gusa hano ntabwo waharebaga. Nu, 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 n